Okay. Come on. At least, okay, tell me. What should I do? What should I do? Please tell me. Nyereka uburyo nagukunda Djazilla, mbwira uburyo nagukunda mo nagukunda neza. Just one click and secure your data. The non-authorized person is never disturb your privacy. Your life, your privacy. I'm sorry. Just one click and secure your data. The non-authorized person is never disturb your privacy. Your life, your privacy. Famille zacu zirazanye. Famille zacu Just one click and secure your data. The non-authorized Okay, person is never disturb your privacy. Your privacy. Just one click and secure your data. The non-authorized person is never disturb your privacy. Your life, ariko se kuki urimo kuntsindagira uwo mukuru wawe ese nuko ese kuki wumva ko ngera kwitsindagira ese impamvu umbwira ibi byose nuko ufite umuntu mukundana uri aho ngaho w'amaheru udafite ikintu asobanura na kimwe mu buzima uri useless. An idiot guy, a simple man. See your life. Cedric nari nakubaka n'umunsi n'umwe your privacy. uri umukobwa mwiza Djazilla kamubwiza uri umukobwa mwiza uri mwiza warize ufite brain ufite beauty ufite everything in life bikureba hiki kuki ushobora kujya kwisuzuguza ukanasuzuguza wowe nande undegrada nta so wowe nande hano hanze bambonana nawe bumva ngukunda kwibona ko ngukunda y'umukozi bro ene mbesiri aho ngaho gusa dio nakubabuka iyo mbwa y'umukozi ngera kunze neza. Your life, your privacy. Cyo wicare ukimenye iyo mbwa yagutanze kugera umutima wawe. Please. The non-authorized person is najya mu rukundo na but down bishoboka na nagire mu my god nagira emotion iri hasi ariko ntabwo ushobora kudisrespect. I've got my own stability in life. I've got my own abahungu mwumva ko mwakoze kufi mwumva ko muri beza sibyo iki Bosco reba hano Bosco nari ubwo namenye bwiza bogari ni umuhungu uciye ubaha bro. Listen to me naragukunze narikweretse byaranze ariko ngira limit ngira border ngira limit ngira aho nashobora kurenga so whatever you can do whatever you can love whatever I don't know niba ari Bosco wawe nari bujene niba ari I don't fucking care you understand so ikintu kiriho you go see what's happen uzanome uzabona ibyo uramutipe wagize wakora iki se sure nani kintu just wait and see Djazilla kamubwiza ukuri ndarahiye urahiye kuri iki se urahiye kuri hema wewe usengiye urahiye kuri bujeni kuri Bosco kuri Rufonse kuri whatever tevai nagukomeje yagushaka wo mukwiranya pana ngiye your life your privacy. Listen to me sweetheart and listen to me very carefully. nta kintu wankora I'm not that simple girl to play with. Bosco nta kintu kimwe teze kudukoraho uzibeshe akiri uwo Bosco wawe tuzareba amaso ku maso nanjye turebana Bosco tuzarebana amaso ku maso yandi hey do not even disrespect me like that. Just one click and secure your data. The non-authorized person